Shalom, shalom. Imana ibahe umugisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Mbere ya byose mbanje gutanga ikaze kuri icano ya Mwemeso Manzi Vincent. Ikaze kuri buri umwe uwo ari wese. Shalom. Reka tubanze twicishe bugufi dusenga Imana mbere yuko tugira icyo tuganira ku ijambo ry'Imana. Data wa twese mwiza, mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, twongeye gushima ko udahinduka, twongeye gushima ko imbabazi zihoraho iteka ryose, izina ryawe rikomeye rihimbazwe. Uko wari urejo ni kuri uyu munsi kandi ni kuzahora iteka ryose. Tuguciriye bugufi, turashaka ubufasha bwawe, turashaka ubwunganizi bwawe, turashaka ko uhereza umugisha buri umwe uwo ari wese ukurikiye icano mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ngaho tangira kandi usoze niko mbisenze nizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Umutwe w'ikibwiriza cya none uragira uti ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Umutwe w'ikibwiriza cya none uragira uti ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Reka dusome ijambo ry'Imana twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Tugiye gusoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cyaho cya mbere, umurongo wa 18 turagera ku murongo wa 21. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Handitswe ngo, umutwe w'ijambo ry'Imana bavuga ngo kuvuka kwa Yesu uko kwagenze. Kuvuka kwa Yesu Kristo kwagenze gutya: nyina Mariya yari yarasabwe na Yosefu, ariko yari ataramurongora. Babona afite inda y'umwuka wera. Umugabo we Yosefu, kuko yari umukiranutsi kandi adashaka kumukoza isoni ku mugaragaro, yigira inama yo kumubenga rwihishwa. Akibitekereza, marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi ati, Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ari iy'umwuka wera. Amen. Reka twongereho irindi jambo rito dusanga mu gitabo cy'Abaheburayo, igitabo umwuka wera wahishuye ko cyanditswe na Paulo. Twumve ikintu Paulo avugana n'imitima yacu mu ijambo ry'Imana. Igice cya 13 umurongo waho wa 8 handitswe ngo, Yesu Kristo uko yari ari ejo n'uyu munsi niko ari kandi niko azahora iteka ryose. Amen, amen. Nkuko natangiye mbivuga, umutwe w'ikibwiriza cya none uragira uti ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Twatangiranye na Matayo ari kutubwira ku byerekeye ukuvuka kwa Yesu Kristo uko kwagenze, ko Yosefu yari yarasabye umwari Mariya, ariko yari atararyamana nawe, ngo yarangiza akabona nyuma Mariya afite inda. Noneho ngo Yosefu uko yari umukiranutsi yigira inama yo kubenga umwari Mariya rwihishwa. Ariko ngo igihe yari akiri kubitekereza, marayika w'umwami Imana amubonekera mu nzozi ati, Yosefu mwene Dawidi, witinya kurongora umugeni wawe Mariya, kuko imbuto imurimo ari iy'umwuka wera. Azabyara umuhungu, uzamwite Yesu. Ni ukuvuga ngo ibi byanditse mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Turi kubona yuko izina rya Yesu Kristo, kuko umutwe w'ikibwiriza cyacu uravuga ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Kugira ngo dusobanukirwe ese Yesu Kristo twizera, ese Yesu Kristo dukunda, ese Yesu Kristo abantu benshi bashaka bafite inzara n'inyota yaba ari nde nk'uko ijambo ry'Imana ritubwira.
hariya Matayo atweretse yuko izina Yesu Kristo ataryiswe na Yosefu, kandi Matayo yongeye kutwereka ko izina rya Yesu Kristo ataryiswe na nyina Mariya, ahubwo izina ry'umwami Yesu Kristo ni izina ryavuye mu ijuru, rituruka ku ntebe isumba byose, reka bariko tubyita, kuko ryazanywe na marayika Gabriel. Niko ibyanditswe bivuga, niko ijambo ry'Imana rivuga. Iryo zina rizanwa na marayika Gabriel igihe yari asanze Yosefu ari gutekereza uburyo agomba kubenga umugeni we rwihishwa. Iryo zina rihabwa Yosefu, ni ukuvuga ngo ni izina ritacuzwe n'umuntu uwo ari we wese, ahubwo ni izina ryaturutse mu bwiza bw'Imana, rizanywe na marayika Gabriel. Noneho hasi gatoya tukiri gusoma kuri iri jambo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, iki gice cya mbere, twumvise yuko marayika yahamirije Yosefu ko inda Mariya atwite atari y'umuntu uwo ari we wese, ahubwo inda Mariya yari atwite ni y'Umwuka Wera. Matayo akomeza atubwira yuko ise wa Yesu Kristo ari Umwuka Wera, kugira ngo dusobanukirwe neza ijambo ry'Imana. Inyuma gato mbere yuko Yesu avuka, tubona ubuhanuzi bwinshi bwavuze kuri Yesu Kristo, nk'umuhanuzi Yesaya, igitabo cy'umuhanuzi Yesaya, aho yanditse atubwira kuri Yesu Kristo. Reka tubashakishe dusome twumve icyo umuhanuzi Yesaya yavuze kuri Yesu Kristo. Twumve. Igitabo cy'umuhanuzi Yesaya ni ubuhanuzi bwavuze kuri Yesu Kristo mbere y'imyaka 400 kugira ngo Yesu agaragare. Igice cy'icyenda, Yesaya igice cy'icyenda umurongo waho wa 5. Umutwe uravuga ngo ibihanura umwami uzavuka ari umukiza n'umwami. Dusome mu izina ry'umwami Yesu. Handitswe ngo nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro nanone. Ahangaha Yesaya ari kutubwira ko hari umwana wagombaga kuzavuka, kuko ubu n'ubuhanuzi bwavugaga Yesu. Nuko umwana yatuvukiye, duhawe umwana w'umuhungu, ubutware buzaba ku bitugu bye, azitwa igitangaza, umujyanama, Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Ni ukuvuga ngo Yesaya ahangaha arimo aratwereka yuko uwo mwana yagombaga kuvuka koko, ariko bikazarangiza uwo mwana abaye Imana ikomeye, data wa twese, uhoraho, umwami w'amahoro. Kuko umutwe w'iri jambo ry'Imana uravuga ngo ibihanura umwami uzavuka ari umukiza n'umwami. Kandi nk'uko tubisanga mu butumwa bwiza Paulo yandikiye itorero ry'Abefeso, igice cya 4, Paulo hari ikintu atubwira ku mwami, kuko hano umutwe w'iri jambo dusanze Yesaya ari kuvuga yuko Yesu ari umwami, kuko umutwe w'amagambo uravuga ngo ibihanura umwami uzavuka. Reka dusome twumve icyo Paulo yavuze ku mwami. Ubutumwa bwiza uko Paulo yandikiye Abefeso, igice cya 4 umurongo waho wa 5. Umutwe waho uravuga ngo ubumwe bwo kwizera. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo hariho umwami umwe, no kwizera kumwe, n'umubatizo umwe. Ni ukuvuga ngo Paulo aravuze ngo ubumwe bwo kwizera cyangwa kwizera kuri hamwe. Paulo aravuze ngo hariho umwami umwe. Icyo nicyo cya mbere, kuko ntawabasha gukeza abami babiri. Iyo ukeje abami babiri ntubasha kunezeza n'umwe. Bisobanuye yuko Paulo ari kutubwira ko Yesu Kristo ari umwami. Koko niba Yesu ari umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu, Yesu akwiye kuba umwami, kandi akaba umwami umwe wenyine, nk'uko tubibonye ko habaho umwami umwe. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwe icyubahiro. Nuko nk'uko twari turi kubivuga, Yesu Kristo uwo abantu bakunda, Yesu Kristo uwo abantu bafitiye inzara n'inyota byo kumumenya,
Yesu Kristo uwo abantu bifuza kubana nawe, ariko tuba tugomba gusoma mu ijambo ry'Imana kugira ngo dusobanukirwe ese Yesu Kristo ninde, nk'uko umutwe w'iki kibwiriza uri kutubwira ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde. Reka dusome mu ijambo ry'Imana, kuko niba abakozi b'Imana bari kuvuga yuko Yesu Kristo ari data wa twese, kandi bagakomeza kutubwira yuko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose, reka dusome mu ijambo ry'Imana kugira ngo urujijo ruveho, kuko Yesu Kristo ubwe nawe twamubonye ubwe avuga data. Reka turebe uwo Yesu Kristo yitaga se uwo ari we turebeye mu ijambo ry'Imana. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, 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 igice cya 6. Twumve uwo Yesu Kristo yitaga, twumve uwo Yesu Kristo yitaga se. Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 6, umurongo waho wa 38. Twumve uwo Yesu Kristo nawe yitaga se kugira ngo dusobanukirwe neza. Reka dusome. Umutwe w'amagambo uravuga ngo iby'umutsima w'ubugingo. Haranditswe ngo, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 6, umurongo waho wa 38. Haranditswe ngo, kuko ntavanywe mu ijuru no gukora ibyo nishakiye, ahubwo nazanywe no gukora ibyo uwantumye ashaka. Birumvikana koko mu ijambo ry'Imana Yesu Kristo nawe afite uwamutumye, ariko icyo twifuza, icyo dushaka kumenya no gusobanukirwa ni ukumenya ese uwo Yesu Kristo yitaga se ninde, ese uwatumye Yesu Kristo yaba ari nde. Reka dusome hirya gato, kuko ijambo ry'Imana ntirivuguruzanye. Ntabwo tubona umwanditsi umwe mu banditsi banditse Bibiliya waje avuga ikintu nk'umukurikiye aza amuvuguruza, ahubwo tubona bose buzuzanya. Twumve uwo Yesu Kristo yitaga se, kandi uwo Yesu Kristo yitaga uwamutumye. Dusome nanone muri ubu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cy'8, umurongo wa 29. Twumve uwo Yesu Kristo yitaga se cyangwa uwamutumye uwo ari we mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Haranditswe ngo, umutwe w'iri jambo uravuga ngo ahanurira ni Yesu ubwe, ahanurira abantu ko bazapfana ibyaha. Reka dusome 29. Haranditswe ngo, kandi uwantumye turi kumwe, ntiyansize jyenyine, kuko mpora nkora ibyo ashima. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro. Yesu Kristo ubwe aravuze ngo, kandi uwamutumye bari kumwe, ntiyamusize wenyine, kuko ahora akora ibyo ashima. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo agaragaje ko uwo yitaga se muri ubu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana, uwo Yesu Kristo yitaga se ari uwari umurimo, nk'uko abivuze muri iki cyanditswe. Aravuga ngo, kandi wantumye turi kumwe, ntiyansize jyenyine. Ni ukuvuga ngo Yesu Kristo ari kugaragaza ko uwo yitaga se, nubwo yavugaga data, ariko uwo yitaga se bagombaga kuba bari kumwe iminsi yose, ntago bagombaga kuba bari butandukane. Hari umwe wagize amatsiko yo gushaka kumenya ese wa Yesu Kristo ninde. Uwo nguwo ni Filipo. Tubisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 14. Twumve Filipo nawe agize amatsiko yo kumenya ise wa Yesu, icyo Yesu Kristo yamusubije. Yohana, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, igice cya 14. Turasoma guhera ku murongo wa 8 tugeze ku murongo waho wa 11. Twumve igisubizo Yesu Kristo yahaye Filipo igihe Filipo yabazaga Yesu Kristo ise wa Yesu Kristo uwo ari we. Haranditswe ngo, Filipo aramubwira ati, databuja, twereke data wa twese, biraba bihagije. Yesu aramubaza ati, nabanye namwe iminsi ingana ityo, kandi ntiwari wamenya Filipo? Umbonye aba abonye data.
ni iki gitumye uvuga uti twereke data wa twese? Ntiwizera yuko ndi muri data na data akaba muri jye? Amagambo mabwira sinyavuga ku bwanjye, ahubwo data uguma muri jye niwe ukora imirimo ye. Aha ngaha ni ukuvuga ngo Filipo yaragize amatsiko yo gushaka kumenya uwo Yesu yitaga se buri munsi, kuko Filipo yararebaga akabona imirimo Yesu akora niyo yagakwiye kuba ari imirimo ya data. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro. Nanone Filipo yaramubwira ngo twereke data wa twese, biraba bihagije. Ariko Yesu Kristo, igisubizo turi kubona mu ijambo ry'Imana yatanze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, ntabwo yigeze ararama ngo arebe mu ijuru, ahubwo Yesu Kristo ubwe yitunze urutoki aravuga ngo Filipo, igihe nabaniye namwe, asanga ikibazo Filipo afite si we ugifite gusa. Kandi Filipo ntiwamurenganya, kuko igihe intumwa za Yesu zari zitarakira umwuka wera ntizasobanukirwaga amagambo ya Yesu. Byabaye ngombwa ko Yesu azisezeranya ko azazohereza umwuka wera mu byakozwe n'intumwa 1:8 kugira ngo zibashe gusobanukirwa amagambo yose Yesu yazibwiye. Ariko bishatse gusobanura ko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose. Aha ngaha Yesu arangije umurimo yakoze ukomeye, nuwo gusobanurira itorero rye rya mbere, arizo ntumwa yatoranyije bara 12. Ahinje asubiza Filipo ngo igihe nabaniye namwe ntimuramenya. Yesu Kristo ntabwo yasubije ngo atunge urutoki mu ijuru, ahubwo yavuze ko we na se ari umwe. Aravuga ngo umbonye abonye data. Ntabwo turi babiri, ahubwo njye na data turi umwe. Bisobanuye ko Yesu ari Imana ishobora byose. Aravuga ngo kuko data uwizera amagambo yanjye, kuko data uguma muri njye. Bisobanuye yuko Imana utayitandukanya na Yesu. Bisobanuye ko Yesu, dusubiye ku butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, bisobanuye yuko Yesu ari Imana yambaye umubiri, nk'uko twabisomye mu butumwa bwiza bwanditswe na Matayo, ko se wa Yesu Kristo si umuntu, ahubwo se wa Yesu Kristo ni umwuka wera. Kandi umwuka ntushobora kugaragara nk'uko Bibiliya ibivuga. Bibiliya iravuga ngo Imana ni umwuka, n'abayiramya bayiramirize mu kuri no mu mwuka. Imana nta kuntu yagombaga kugaragara itishakiye umubiri. Byabaye ngombwa ko Imana yishakira umubiri ikaza igaturana natwe. Bisobanuye ko izina rya Yesu Kristo ari izina ry'Imana isumba byose. Ko igihe kimwe abafarisayo bahuye na Yesu baramubaza bati, bamubazaga ibibazo byinshi, ariko ngo Yesu abitegereje biri mu ijambo ry'Imana. Reka tuhasome naho biri mu rwandiko, biri mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, aho ngaho igice cya 8. Twumve icyo Yesu yaganiriye n'abafarisayo. Igice cya 8 umurongo wa 56, wa 57, 58 na 59. Umutwe w'iri jambo uravuga ngo ahanurira abantu ko bazapfana ibyaha byabo. Nanone dusome Aburahamu sekuruza wanyu, haranditswe ngo Aburahamu sekuruza wanyu yifuje cyane kureba umunsi wanjye, kandi awubonye aranezerwa. Abayuda baramubwira bati ko utaramara imyaka 50, Aburahamu wamubonye ute? Yesu arababwira ati ni ukuri ndababwira yuko Aburahamu ataravuka ndiho. Yesu igihe ahuye n'abafarisayo abahamiriza ko Aburahamu ataravuka, ndetse no mu iteka isi itararemwa, isi itarashyirwaho urufatiro, Yesu ubwe yarariho, ariko yarariho mu buryo bw'umwuka wera. Kuko noneho iki gihe tubona yahuye n'abafarisayo ni igihe noneho Imana cyangwa umwuka wera wari waramaze kwibonera umubiri uturamo. Noneho uyu wari uhuye n'abafarisayo ni umwe yavuganiye na Mose kuri uriya musozi. Ko wibuka ko Mose igihe kimwe yagiye gusenga, abafarisayo barambiwe ko ababwira ngo ndiho Uwiteka Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo yabantumyeho. Babwira Mose ko agomba kugenda akaza ababwira izina bwite ry'Imana. Biri mu gitabo cyo Kuva igice cya 3. Biri mu gitabo cyo Kuva igice cya 3.
umurongo wa 10 igice cya 3, aho Mose yagiye kubaza Imana izina ryayo bwite. Ariko Mose ntabwo yigeze abona izina ry'Imana bwite. Hari ibintu bibiri Mose atashoboye. Ntabwo Mose yabashije kubona izina ry'Imana bwite. Icya kabiri, Mose ntabwo yigeze abasha kubona Imana mu maso, kuko Imana yamubwiye ko bidashoboka, nta wabonye Imana, kuko wabona Imana yahita apfa. Ariko si uko Imana itashoboraga kuba yagaragara, ahubwo Imana yari ikiri mu ishusho y'umwuka wera. Byagombaga kugira ngo Imana izakora inzira zayo, kugira ngo yishakire umubiri, noneho Imana izagaragare. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro. Ariko iri zina Yesu yabwiye abafarisayo igihe yahuye nabo mu mihanda y'i Yerusalemu, niryo zina Imana yabwiye Mose. Igihe Mose yasanze Imana ku musozi akajya gusenga, Imana yamubwiye ngo subirayo babwire ngo ndiho. Noneho ndiho wavuganye na Mose kuri uriya musozi yari ahuye n'abafarisayo. Ni ukuvuga ngo ndiho mu buryo bw'umwuka yari yamaze kwibonera umubiri. Bisobanuye ko Yesu ari ndiho. Bisobanuye ko ari we wahuye na Mose mu isezerano rya kera. Reka dukomeze dusome ijambo ry'Imana turushaho kungukirwa, kandi izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze rihabwe icyubahiro nanone. Bigaragara ko uwo Yesu yitaga se rero mu mibereho ye ya buri munsi ari uwari umurimo. Yitaga se umwuka wera wo wari umurimo. Reka dusome urwandiko rwa mbere rwa Yohana, twumve ikintu Yohana avugana natwe kuri Yesu Kristo, kugira ngo turusheho kugira imyitozo kuri Yesu Kristo, cyangwa kugira ngo tubashe gusobanukirwa byinshi bihagije kuri Yesu Kristo. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, twumve ikintu Yohana atubwirira mu ijambo ry'Imana. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana, twumve ikintu Yohana atubwirira mu ijambo ry'Imana. Urwa mbere rwa Yohana igice cya 5 umurongo waho wa 20. Umutwe w'iri jambo uragira uti ibyo kwizera Yesu n'amaherezo yabyo. Dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu. Handitswe hati, kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye iy'ukuri, kandi turi mu y'ukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro nanone. Yohana aratubwiye ngo kandi tuzi yuko umwana w'Imana yaje akaduha ubwenge ngo tumenye iy'ukuri, kandi turi mu y'ukuri kuko turi mu mwana wayo Yesu Kristo. Ariko Yohana asoje avuga ngo iyo niyo Mana y'ukuri n'ubugingo buhoraho. Yohana ari kudusobanurira ko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose. Yohana ari kudusobanurira ko Yesu Kristo koko ari umwana w'Imana, yaremwe kugira ngo Imana ibashe kwigaragaza. Niyo mpamvu yitwa umwana w'Imana. Ariko ukuzura kw'Imana kose kukaba kwari gutuye muri Yesu Kristo, nk'uko Pawulo abitubwira mu rwandiko yandikiye itorero ry'Abakorisayi. Nk'uko Pawulo abisobanura mu rwandiko yandikiye itorero ry'Abakorisayi. Urwandiko Pawulo yandikiye Abakorisayi igice cya mbere umurongo waho wa 14. Turaza kuza gusimbuka dusome no ku murongo wa 19. Umutwe w'iri jambo ry'Imana uravuga ngo Yesu umukiza wacu niwe muremyi wa byose. Pawulo abwiye Abakorisayi ngo Yesu umukiza wacu burya niwe muremyi wa byose. Umuremyi wa byose bisobanuye Imana ishobora byose. 14 handitswe hati, niwe waducunguje amaraso ye ngo tubone kubabarirwa ibyaha byacu. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka, niwe mfura mu byaremwe byose. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwe icyubahiro nanone. Paul aravuze ngo Yesu Kristo koko niwe waducunguje amaraso ye ku musaraba i Golgotha i Karuvari. Ni nawe shusho y'Imana itaboneka. Ni ukuvuga ngo Imana ntiyashobora kuboneka kuko Imana ari umwuka, ariko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Yesu Kristo. Reka dusome 19 twumve ikintu Pawulo atubwira. Paul aravuze ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Yesu. Haleluya. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro nanone. Paul aravuze ngo kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo kose kuba muri Yesu.
reka dusome igice cya kabiri hano muri uru rwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abakorisayi, igice cya kabiri umurongo waho wa 9, twumve ikintu Pawulo avuganira n'imitima yacu mu ijambo ry'Imana. Igice cya kabiri umurongo w'9, reka dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Pawulo aravuze ngo nyamara muri we murinde muri Yesu Kristo niho hari ukuzura kose k'ubumana mu buryo bw'umubiri. Izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze rihabwa icyubahiro. Pawulo aravuze ngo nyamara muri Yesu Kristo aho niho hari ukuzura k'ubumana kose mu buryo bw'umubiri cyangwa mu buryo bufatika. Ni ukuvuga ngo Pawulo ari kudusobanurira yuko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose. Pawulo ari kudusobanurira ko Yesu Kristo ari Imana yaje muri twe, ifata umubiri ibaho ubuzima nk'ubw'umuntu. Kuko Imana mu buryo bw'umwuka ntabwo yari gushobora gucungura umuntu. Igihe inyoko muntu yakoze icyaha bikomoka kuri ba Adamu na Eva mu ngobyi ya Edeni, uhereye icyo gihe kugeza mu gihe cyo gucungurwa, igihe Yesu Kristo yacunguye ubwoko bw'Imana ku musaraba, ni ukuvuga ngo Imana yagombye gushaka uburyo izaza mu buryo bw'umubiri kugira ngo iturane natwe, kugira ngo izabashe kuducungura. Kuko inama y'ubucunguzi nk'uko tubibona mu ijambo ry'Imana, nta muntu n'umwe washoboye gucungura umuntu. Tubona ko ibizima byananiwe gucungura mu nama y'ubucunguzi. Tubona ko abamarayika bakomeye, abasirafi n'abakerubi bananiwe gucungura. Tubona ko ibizima, tubona ko abakuru nta n'umwe wabonetse ngo abashe gucungura umuntu. Niyo mpamvu Yohana yarijwe nuko habuze uwaze gucungura umuntu, ariko ngo intare yo mu muryango wa Yuda, bisobanuye Yesu Kristo, gishyitsi cya Dawidi, ngo arahaguruka afata igitabo kifatanishijwe ibimenyetso, bisobanuye ko ari we wari yiyemeje gucungura mu nama y'ubucunguzi, kuko abandi bose bari bananiwe. Izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze guhabwa icyubahiro. Ibyanditswe biraryoha, ariko Yohana we yaravuze mu nzandiko ze, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, aravuga ngo inyuguti irica ariko umwuka wera atanga ubugingo. Inyuguti yatwica ariko umwuka wera duhereza ubugingo. Niyo mpamvu tukwiye gusenga umwuka wera uhishe mu nyuguti, tukabasha kumusobanukirwa. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwa icyubahiro rwose. Abanditsi rero bari kugaragaza yuko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose, ariko yacishijwe bugufi cyangwa yicishije bugufi iza muri iyi si kugira ngo ibashe kuducungura. Reka dusome ijambo ry'Imana dusanga nk'uko dukomeza kugenda tubona ubutumwa bwiza, uko abanditsi bagiye bakomeza kwandika. Reka dusome ibijyanye n'urupfu rwa Yesu, ko Yesu koko yarasengaga. Igetsimani Yesu yarasenze, no ku musaraba Yesu yaratatse, bigaragaza yuko Yesu koko yari afite uburyo bwo gusenga. Ariko bisobanuye mu bundi buryo ko Yesu yari ari kutwigisha gusenga, kugira ngo itorero rikomoka kuri Yesu rimenye gusenga. Reka dusome ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 27, kugira ngo dusobanukirwe igihe Yesu yari ku musaraba nawe yaratatse. Ese Yesu kuki yatatse? Ese Yesu yatakiye nde? Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo, igice cya 27, umurongo waho wa 45 n'uwa 46. Umutwe w'amagambo uravuga ngo urupfu rwa Yesu. Haranditswe ngo, dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, haranditswe ngo uhereye ku isaha ya 6 haba ubwira kabiri mu gihugu cyose, kugeza ku isaha ya 9. Maze ku isaha ya 9 Yesu avuga ijwi rirenga ati, Eri Eri Lama Sabakitani, bisobanurwa ngo Mana yanjye ni iki kikundekesheje. Bigaragara ko ku musaraba koko Yesu yaratatse. Abantu benshi bakunda kwibaza ngo ese Yesu kubera iki yatatse? Yatakiraga nde? Ariko bishatse gusobanura ko uwo mwuka wera, wa undi Matayo yatubwiye, uwo se wa Yesu, umwe waremye uriya mubiri. Kuko igihe Mariya yahuye na marayika, ngo marayika yamusuhuje indamutso iteye ubwoba, amusuza ngo uhiriwe, ni marayika Gabriel nanone ku yindi nshuro. Ariko noneho
tubona yuko marayika yavuze ngo iyo ndamutso iraremereye. Marayika aramubwira ngo uzasama inda, uzabyara umuhungu. Mariya arabihakana, umwari Mariya arabihakana, aravuga ngo sindaryamana n'umugabo n'umwe. Ariko marayika aramubwira ngo ubwiza bw'Imana buzagukingiriza, ubwiza bw'Imana buzakuzaho, uzasama inda mu buryo bw'igitangaza. Ni ukuvuga ngo wa mwuka wera wo mu isezerano rya kera, umwe wazaga ku bahanuzi ukabakoresha ubushake bw'Imana, warangiza ukabavaho bagasigara ari abantu, noneho wari ugeze igihe cyo kwigaragaza mu buryo bw'umubiri. Niyo mpamvu twabonye Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo Yesu uwo yasabaga cyangwa uwo yasengaga ntago yari kure ye. Abanditsi ba Bibiliya, abakozi b'Imana, abo twabashije gusoma bose batugaragarije yuko Yesu ubwe ari kuvugira yuko we na se ari umwe. Ise atabasha kumujya kure, ahubwo agumana na se iteka ryose. Bisobanuye yuko ubugenzuzi cyangwa uwahaga imbaraga Yesu Kristo ari umwuka wari umurimo. Ni ukuvuga ngo ku musaraba i Gologota, igihe Yesu ku isaha ya 9 yaragiye gutanga akavuga ngo Eli Eli lama sabakitani, bisobanuye ko umwuka wamuhaga ubushobozi cyangwa Imana yari ituye muri uriya mubiri. Igihe yari iri kumuvamo nibwo Yesu yavuze ngo mana yanjye ni iki kikundekesheje? Kuko Imana ni umwuka ntagipfa. Umubiri wa Yesu wari nk'igitambo, ariko umwuka wamuhaga imbaraga zo gukora ibyo yakoze byose, ndetse umwuka wamuhaga ubushobozi bwari buri muri we bwose. Uwo mwuka ni Uwiteka. Igihe Yesu rero yapfuye yaravuze ngo mana yanjye ni iki kikundekesheje? Ariko bidasobanuye ko Yesu arebye mu ijuru, ahubwo igihe umwuka wari umuvuyemo, umwuka wamuhaga ubushobozi bwo gukora ibyo yashoboraga gukora byose. Igihe wari uri kumuvamo, Yesu yarasenze ari Getsimani. Biri muri Bibiliya ko Yesu yasenganye umubabaro ari i Getsimani. Tubisanga mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo. Reka tuhasome naho twumve icyo hasobanura. Ubwoko bw'Imana kugira ngo dusobanukirwe ijambo ry'Imana. Ariko umutwe w'iki cyigisho uravuga ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Kugira ngo dusobanukirwe, kugira ngo tuyobore amasengesho yacu neza, kugira ngo tubashe kumenya Imana isumba byose, reka dusome ibyerekeranye no gusenga kwa Yesu igihe yasenganaga umubabaro i Getsimani. Turasoma ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo kugira ngo dusobanukirwe. Yesu yarasenze koko, ariko se Yesu yasenze mu buhe buryo, cyangwa se Yesu yasenze nde? Ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Matayo igice cyaho cya 26 umurongo wa 39 rwose ntitukarambirwe, kugira ngo dusobanukirwe icyo ijambo ry'Imana risobanura. Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu asengana umubabaro ari i Getsimani. Haranditswe ngo, dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo, haranditswe ngo yigira imbere ho hato, arunama arasenga ati data niba bishoboka iki gikombe cy'indenge, ariko bye kuba uko nge shaka, ahubwo bibe uko wowe ushaka. Bigaragaza ko koko Yesu Kristo yarasenze, ari gusenga data. Ariko hasi gatoya reka twumve ikintu Matayo avugana n'imitima yacu mu ijambo ry'Imana. Matayo 20, Matayo hasi gatoya, Matayo 6:26-41. Twumve uko havuga. Haravuga ngo mube maso musenge mutajya mu moshya, umutima niwo ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Nuvuga ngo Yesu yabwiraga abo bari kumwe, Petero na bene Zebedayo babiri, arababwira ngo mube maso musenge mutajya mu moshya. Umutima niwo ukunze ariko umubiri ufite intege nke. Yesu ahangaha yari gusobanura uwo yasengaga. Wa wundi yasobanuriye Filipo, yabwiye Filipo ko we na se ari umwe. Niwo mutima wari muri Yesu. Niyo mpamvu Yesu yavuze ngo umutima ufite intege nke. Yesu yaravuze ngo umutima urashaka
urashaka ko ngera ku gikorwa cya nyuma, ko njya gucungura, ariko umubiri ufite intege nke, kuko uriya mubiri niwo wari umwana w'Imana. Nk'uko twabisomye, uriya mubiri niwo wari umwana w'Imana, ariko ukuzura kw'Imana mu buryo bw'umwuka wera kwari muri uriya mubiri kwahaga ubushobozi Yesu ku byo yashobora gukora byose: kuzura abapfuye, guhagurutsa ibirema, ibipfamatwi bikumva, impumyi kureba, abatavuga kuvuga. Ibyo byose umwuka wari umurimo w'amaga kubikora niwo mwuka w'Imana isumba byose wari muri Yesu Kristo. Izina ry'Imana rihabwe icyubahiro. Niyo mpamvu hano Yesu Kristo avuze ngo mube maso musenge, mutajya mu moshya. Umutima niwo ukunze. Nuvuga ngo Yesu Kristo yaravuze ngo umutima urakunze, bisobanuye ko uri imbere muri we arabishaka, arashaka gucungura, kuko niyo Mana ishobora byose, kandi niyo ntego yari yazanye Yesu Kristo. Ariko agaragaza ko umubiri ari umunyantege nke, umubiri ufite intege nke. Bisobanuye yuko Yesu Kristo igihe yasengeraga i Getsimani, yasengaga uwari uri muri we imbere, ari wo mutima wari uri muri we. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwe icyubahiro. Naho ibijyanye ugusobanukirwa kujyanye n'izina rya Data n'Umwana n'Umwuka Wera, ibyo ntago bivuze Imana eshatu, ntago bisobanuye Imana eshatu, ahubwo bisobanuye imirimo itatu itandukanye Imana yakoze mu bihe bitandukanye. Ni ukuvuga ngo Data, Umwana n'Umwuka Wera ntabwo ari Imana eshatu, ahubwo ni Imana imwe yakoze mu bihe bitatu bitandukanye. Kuko Imana yigaragaje nka Data mu isezerano rya kera, igihe yajyaga iza ku bahanuzi, igihe ugusigwa kw'Imana kwaturukaga ahera kukaza ku bahanuzi, Imana igakora ubushake bwayo, yamara gukora ubushake bwayo, umwuka w'isumba byose ukisubirira ahera hawo. Bisobanuye ko ari mu gihe cya Data. Noneho igihe Imana ihinduye ubuturo, igihe wa Mwuka Wera wiremeye umubiri mu nda y'umwari Mariya, ni igihe cy'Umwana. Noneho aho Imana iri gukorera ubushake bwayo bwose, nk'uko twasanze Pawulo abitubwira mu rwandiko yandikiye Abakorisayi, igice cya 2 umurongo w'9, aho Pawulo yavuze ngo nyamara kuko Imana yashimye ko kuzura kwayo mu buryo bw'umubiri kuba muri Yesu Kristo. Ni ukuvuga ngo Imana noneho irimutse, ivuye mu buryo bw'Umwuka Wera. Igihe yajyaga isiga abahanuzi bayo yarangiza ikongera ikasubira mu buturo bwayo bwera, Imana noneho irimukira azitura mu Mwana wayo. Icyo ni igihe cy'Umwana. Tukongera tukabona Umwuka Wera, igihe cy'Umwuka Wera. Noneho igihe Yesu arangije imirimo ye kuri iyi si, asubira mu ijuru, ariko asubira mu ijuru asezeranije itorero ko atarisize ryonyine, ko ahubwo agomba kuryoherereza umufasha ari we Mwuka Wera. Ni ukuvuga ngo ni ibihe bitatu bitandukanye Imana yakoze, ariko ikora ari imwe: igihe cya Data, igihe cy'Umwana, igihe cy'Umwuka Wera. Ibyo bisobanuye Umwami Yesu Kristo. Kuko igihe Yesu yabwiye abigishwa be, reka tubisome muri Matayo igice cya 28, igihe Yesu yatumye abigishwa be kujya guhindura abantu mu mahanga yose, Yesu yababwiye muri ayo mazina atatu. Igice cya 28, Matayo igice cya 28 umurongo wa 19, umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu atuma abigishwa be mu mahanga yose. Dusome mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Nuko mugende muhindure abantu bo mu mahanga abigishwa, mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'Umwana n'Umwuka Wera. Ni ukuvuga ngo aya magambo ni Yesu wabivuze, ariko ni ukuvuga ngo uhereye iki gihe Yesu yaboherereje kugenda, bari batarahabwa Umwuka Wera. Yesu yari ari mu masaha ye ya nyuma, agiye kugera ku gihe cyo kujya kudupfira i Karuvari y'i Gologota. Arababwira ngo nuko mugende muhindura abantu bo mu mahanga yose kuba bigishwa, abemera mubabatiza mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Ariko iyo dusomye mu ijambo ry'Imana, dusanga abigishwa batarigeze babatiza, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo iyo umwungeri akubiswe intama zirasandara. Bisobanuye ko Yesu yari agiye kubambwa, bisobanuye ko Yesu yari agiye gupfira ibyaha byacu, ariko bagombaga gutegereza Umwuka Wera. Umwuka Wera niwe wagombaga guhishura ubwiru buri mu izina rya Data wa twese n'iry'Umwana n'iry'Umwuka Wera. Noneho ku munsi wa Pantekote, igihe itorero ryakiriye Umwuka Wera, risobanukirwa ko Data, Umwana n'Umwuka Wera bisobanuye Umwami
Yesu Kristo. Niyo mpamvu ku munsi wa Pantekote ari wo mubatizo wa mbere itorero rya Yesu rya mbere arizo ntumwa ryabashije kubatiza, nk'uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri, nk'uko tubisoma mu byakozwe n'intumwa igice cya kabiri umurongo waho wa 37 na 38. Umutwe w'iri jambo ry'Imana uragira uti, umutwe w'iri jambo ry'Imana uragira uti abantu ibihumbi 3 bahindukirira Imana. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Ni ku munsi wa Pantekote, ni mu gitondo cyo ku munsi wa Pantekote. Abo bantu bumvise ibyo bibacumita mu mitima, nuko babaza Petero n'izindi ntumwa bati, bagabo bene data, tugire dute? Petero arabasubiza ati, nimwihane, umuntu wese muri mwe abatizwe mu izina rya Yesu Kristo, ngo mubone kubabarirwa ibyaha byanyu, kandi namwe muzahabwe iyi mpano y'Umwuka Wera. Amen. Bisobanuye ko ku munsi wa Pantekote noneho igihe itorero ryakiriye Umwuka Wera aribwo ryasobanukiwe, ryahawe ubusobanuro bwa Data, Umwana n'Umwuka Wera. Yesu yari yarababwiye ngo mugende mubatizemo. Ku munsi wa Pantekote abantu ibihumbi 3 bose bahindukiriye Imana babatizwa mu izina ry'Umwami Yesu Kristo. Bisobanuye ko Data, Umwana n'Umwuka Wera. Umwuka Wera ku munsi wa Pantekote yatanze ubusobanuro bw'uko ari Umwami Yesu Kristo. Ibyo nabyo bishatse kuvuga yuko Yesu Kristo ari izina ry'Imana isumba byose. Reka twongere dusome ijambo ry'Imana dusanga mu rwandiko rw'Abafilipi, urwandiko Pawulo yandikiye itorero ry'Abafilipi igice cya 2, kugira ngo tubashe kurushaho gusobanukirwa izina rya Yesu. Kuko abantu benshi dukunda Yesu Kristo, abantu benshi tugirira inzara n'inyota Yesu Kristo, abantu benshi mu buzima bwacu twifuza Yesu Kristo, ariko Yesu Kristo nta handi tumusanga usibye gusa mu ijambo ry'Imana. Nk'uko umutwe w'iki kibwiriza uvuga ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Ese koko Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Reka dusome urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi, twumve ikintu Pawulo yavuganye n'Abafilipi. Reka dusome igice cya 2 urwandiko Pawulo yandikiye Abafilipi igice cya 2 umurongo waho w'10. Pawulo aravuze ngo, kugira ngo amavi yose apfukame mu izina rya Yesu, ari ay'ibyo mu ijuru cyangwa ari ay'ibyo mu isi cyangwa ari ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Aha ngaha Pawulo ari kudusobanurira ngo kugira ngo amavi yose apfukame munsi y'izina rya Yesu. Ni amavi yose ariko hatavuyemo ivi na rimwe, ari ay'ibyo mu ijuru, ari ay'ibyo mu isi, ari n'ay'ibyo munsi y'isi, kandi indimi zose zihamye ko Yesu Kristo ari Uwiteka, ngo Imana Data wa twese ihimbazwe. Pawulo ari kudusobanurira ko Yesu Kristo ari Imana ishobora byose, kuko nta wundi ukwiye gupfukamirwa, yaba mu ijuru, yaba mu isi, yaba ndetse n'ikuzimu, usibye Yesu Kristo wenyine. Kandi indimi zose zigahimbaza Yesu Kristo ko ari Uwiteka. Uyu ni Pawulo uvuze aya magambo. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwe icyubahiro. Ibi bituma ndushaho gukomeza gukunda Imana, bituma ndushaho kubona ko izina rya Yesu Kristo rifite uburebure, ko umuririmbyi yaririmbye ngo izina rya Yesu Kristo ni umunara muremure umukiranutsi wese ahungiramo agakomera. Koko izina rya Yesu Kristo ni izina ry'Uwiteka, izina ry'Imana ishobora byose. Izina ry'Imana ya Isirayeli rihabwe icyubahiro. Reka twumve icyo Pawulo, icyo Yohana, reka twumve icyo ijambo ry'Imana rikomeza kutubwira kuri Yesu Kristo. Reka turi gusoza, turi kwegera umusozo w'iki kibwiriza cyacu,
kivuga ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Reka dusome urwa mbere rwa Timoteyo twumve ikintu Pawulo yabwiye Timoteyo. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo waho wa 16 twumve ikintu Pawulo yabwiye Timoteyo. Urwa mbere rwa Timoteyo igice cya 3 umurongo waho wa 16 haranditswe ngo, dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu, haranditswe ngo si ugushidikanya ubwiru bw'Imana burakomeye cyane, Imana kwerekanwa ifite umubiri, ikagaragara ko ari umukiranutsi mu mwuka, ikabonwa n'abamarayika, ikamamazwa mu banyamahanga, ikizerwa mu isi, ikazamurwa igahabwa ubwiza. Izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze rihabwe icyubahiro. Ni ukuvuga ngo Pawulo abwiye Timoteyo ngo si ugushidikanya, twe kubishidikanyaho, koko ubwiru bw'Imana burakomeye cyane, kuko ntabwo twabasha gusobanukirwa ijambo ry'Imana usibye gusa igihe tubonye umwuka wera akabasha kudusobanurira noneho ibiri mu nyuguti. Pawulo abwiye Timoteyo ngo si ugushidikanya, ubwiru bw'Imana burakomeye cyane, Imana kwerekanwa ifite umubiri. Ni ukuvuga ngo Pawulo arimo arasobanurira Timoteyo ko Yesu Kristo wagaragaye muri twe, Yesu Kristo wagendeye hagati y'intumwa, Yesu Kristo wagendeye mu mihanda y'i Yerusalemu, i Samariya ni Galilaya, uriya ari Imana ishobora byose, ariko Imana itabasha guhishurwa n'umubiri, ahubwo Imana ibasha guhishurwa n'umwuka wera. Izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze rihabwe icyubahiro. Reka dukomeze twongereho irindi jambo dusanga mu rwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2 umurongo wa 13 twumve ikintu Pawulo abwira imitima yacu mu ijambo ry'Imana. Urwandiko Pawulo yandikiye Tito igice cya 2 umurongo waho wa 13. Umutwe w'iri jambo ry'Imana bavuga ngo imibereho ikwiye abakristo. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Haranditswe ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Paul aravuze ngo dutegereje ibyiringiro by'umugisha, ari byo kuzaboneka k'ubwiza bwa Yesu Kristo, ari we Mana yacu ikomeye n'umukiza. Ni ukuvuga ngo Pawulo akomeje guhamya ko Yesu Kristo ari Imana ikomeye n'umukiza. Ntidukwiye gushidikanya ko Yesu Kristo ari Imana, kugira ngo kwizera kwacu kube gufite ifatizo, kugira ngo kwizera kwacu kube guhamye mu Mana, tugomba guhishurirwa Imana, tugomba kumenya uburyo bw'Imana, tukomenya yuko Imana tutabasha kuyisobanukirwa binyuze mu buryo bw'imitekerereze y'abantu, tukamenya ko Imana tutabasha kuyihishurirwa binyuze mu buryo bw'imyumvire y'abantu, ahubwo ijambo ry'Imana igihe dufite umwuka wera aribwo tubasha gusobanukirwa Imana isumba byose. Ko abanditsi bakomeza kutubwira kuri Yesu Kristo, bakomeza kutubwira kuri Yesu Kristo, batugaragariza yuko Yesu Kristo ari Imana isumba byose. Reka dusome urwa mbere rwa Yohana twumve ikintu Yohana atubwira. Urwandiko rwa mbere rwa Yohana twumve ikintu Yohana atubwirira mu ijambo ry'Imana. Urwa mbere rwa Yohana igice cya 2 umurongo wa 22. Yohana aravuze ngo, Yohana umutwe w'ijambo uravuga ngo ibya Antikristo. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Yohana urwandiko rwa mbere rwanditswe na Yohana igice cya 2 umurongo wa 22. Dusome mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Haranditswe ngo mbese umunyabinyoma ninde keretse uhakana ko Yesu atari Kristo? Uhakana data wa twese n'umwana we niwe Antikristo. Umuntu wese uhakana uwo mwana ntafite na se. Uwemera uwo mwana niwe ufite na se. Hano Yohana ari kutubwira ngo mbese umunyabinyoma ninde cyangwa Antikristo ninde? Antikristo nuhakana ko Yesu atari Kristo. Antikristo nuhakana ko Yesu atari Kristo. Ni ukuvuga ngo uhakana ko Imana itigaragarije mu mwana wayo, ikiha izina ry'umwami wacu Yesu Kristo, uwo niwe Antikristo.
ariko uwemera ko Imana yigaragarije mu mwana wayo kandi Imana itura mu mwana wayo, nk'uko Yesu yagiye abibwira abakozi b'Imana batandukanye, ndetse ari kubitubwira natwe ab'iki gihe, ngo uhakana ko Yesu atari Kristo, uwo niwe antikristo. Reka twongereho Yohana nanone, ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana. Turimo turasoza ubutumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana, kugira ngo dusobanukirwe kuri Yesu Kristo wacu dukunda, kuri Yesu Kristo wacu twizera. Igice cya 14 umurongo wa 13. Igice cya 14 umurongo wa 13. Reka dusome. Ni hamwe umutwe w'amagambo uvuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Ese Yesu yari gushobora ate kuba inzira atari Imana? Yesu yari kuba ukuri gute atari Imana? Yesu yari kuba ubugingo gute atari Imana? Umutwe w'amagambo uravuga ngo Yesu ni inzira n'ukuri n'ubugingo. Reka dusome duhereye kuri 13 twumve icyo ijambo ry'Imana ritubwira. Handitswe ngo kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye nzagikorera, kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Yesu Kristo ubwe arivugiye ngo kandi icyo muzasaba cyose mu izina ryanjye, kuko iryo zina atari irye ahubwo ari irya Data, nzagikorera kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we. Ni ukuvuga ngo icyo tuzasaba Yesu Kristo mu izina rye cyose azagikorera kugira ngo Data yubahirizwe mu mwana we, aho atura iteka ryose. Izina ry'Imana ya Isirayeli rikomeze rihabwe icyubahiro, nk'uko turi gukomeza kubibona mu ijambo ry'Imana. Reka dusoreze kuri iri jambo ry'Imana riri mu Bagalatiya igice cya mbere umurongo waho wa 8, abe ariho dusoreza ibijyanye no gusobanukirwa umutwe w'ikibwiriza wavuga ngo ese Yesu Kristo dusanga mu ijambo ry'Imana udahinduka ninde? Reka dusome Abagalatiya abe ariho dusoreza. Abagalatiya abe ariho dusoreza igice cya mbere umurongo waho wa 8, twumve ikintu Paulo yandikiye Abagalatiya. Ni urwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya. Reka dusome igice cya mbere umurongo waho wa 8. Umutwe w'iri jambo uravuga ngo kunamuka kw'Abagalatiya. Dusome mu izina rya Yesu. Paulo aravuze ngo ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije, ari twe ndetse na marayika uvuye mu ijuru avumwe. Paulo aravuze ngo ariko nihagira ubabwiriza ubutumwa butari ubwo twababwirije, ari twe cyangwa ndetse marayika uvuye mu ijuru avumwe. Ni ukuvuga ngo tugomba kwizera dushingiye ku ijambo ry'Imana, tugomba kwizera dushingiye ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi, kuko ijambo ry'Imana rivuga ngo nta rundi rufatiro rwashyizweho usibye urwashyizweho na Kristo Yesu, ari rwo rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Paulo aravuze ngo naba ari we wongeye kugaruka, cyangwa se bagenzi be ba Petero, ba Yohana, ba Luka na ba Timoteyo n'abandi, ngo akaza avuga ngo ibyo twababwirije si ukuri, Paulo aravuze ngo icyo gihe bazahite bavumwa. Kandi aravuga ngo naho yaba marayika uvuye mu bwiza bw'Imana, akaza avuga ko ibyo intumwa zatubwirije atari ukuri, kuko twubakiye ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Nawe marayika uvuye mu bwiza bw'Imana uje avuga gutyo avumwe. Paulo atubwira ko tugomba kwizera ijambo ry'Imana, ko tugomba gukunda ijambo ry'Imana, ko tugomba gukomeza kubakira ku rufatiro rw'intumwa n'abahanuzi. Imana ibahe umugisha mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Shalom, shalom.